Yasashimwe cyane. Haleluya. Nitwa Ndikumana Domitien, ndi umugabo mfite umugore n'abana 5, ndi umuvugabutumwa bwiza itorero rya ADEPR umudugudu wa Nyarutarama. Nkaba rero nifuje ko twaganira ijambo ry'Imana. Abanyumva muri mu gihugu hanze yacyo, inshuti z'umusaraba mwese mbahaye ikaze muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana Imana yakize ku mutima kugira ngo tuganire. Turasoma ibyanditswe byera biri muri Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, ibice byaho 2. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo, ibice byaho 2, umurongo wa 1. Haranditse ngo, Yesu amaze kuvuka i Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya ku ngoma y'umwami Herode, haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bagiye Yerusalemu, barabaza bati, umwami w'abayuda wavutse ari hehe? Ko twabonye inyenyeri ye turi iburasirazuba, none tukaba tuje kumuramya. Umwami Herode abyumvise ahagarika umutima n'ab'i Yerusalemu bose, ateranya abatambyi bakuru n'abanditsi bose b'ubwo bwoko, ababaza aho Kristo azavukira aho ariho. Bati, ni Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya, niko byanditswe n'umuhanuzi ngo, nawe Betelehemu wo mu gihugu cya Yuda, ni ukuri nturi muto mu midugudu ikomeye ya Yuda. Kuko muri wowe ariho hazaturuka umutware uzaragira ubwoko bwanjye bw'Abisirayeli. Umurongo wa 7. Muhatega amatwi cyane kuko niho turi bwibande. Nuko Herode ahamagara abanyabwenge rwihishwa, abasobanuza neza igihe baboneye ya nyenyeri. Abatuma i Betelehemu ati, nimugende musobanuze neza iby'uwo mwana, nimumubona muze mubimbwire nanjye njye kumuramya. Bamaze kumva umwami baragenda, kandi ya nyenyeri babonye bakiri iburasirazuba ibajya imbere, irinda igera aho uwo mwana ari, ihagararaho. Babonye iyo nyenyeri baranezerwa cyane. Bageze mu nzu basangamo umwana hamwe na nyina Mariya, barapfukama baramuramya, maze bahambura imitwaro yabo, bamutura amaturo y'izahabu n'icyome n'ishangi. Baburizwa n'Imana mu nzozi gusubira kwa Herode, banyura iyindi nzira basubira iwabo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iri jambo Imana yarishyize ku mutima kugira ngo turiganireho, kandi turaza gukuramo intego n'ikimana dushakaho muri iki gihe cyangwa se muri uyu mwanya. Izi ni ibyabaye kandi twese twemera, kuko twemera Bibiliya y'amateka y'uko Yesu yavutse. Ariko nifuje kugira ngo mbanze mbereke mbere ataravuka ubundi hariho ubuhe buyobozi, byari byifashe gute, byari bimeze bite. Kuko Bibiliya yandika mu buryo iba yanditse mu buryo bw'inshamake, ariko hamwe no kugenda usoma ibindi bitabo n'umwuka w'Imana akaguhishurira, ugenda urushaho kunguka byinshi. Hanyuma nagerageje kureba rero abantu baba barayoboye mbere y'uko Herode aza. Ubundi uyu Yesu yaraje kuvukira mu gihugu kimeze gite, cyayobowe gute, gifashwe gute, abantu bameze bati. Mbere babaraga bava ku mubare munini basubira hasi, ntabwo baheraga ku muto bajya hejuru, babaraga umubare munini basubira hasi. Mu mwaka wa 445 Abamedi n'Abaperesi nibo baje bayobora Yerusalemu. Abamedi n'Abaperesi bayobora Yerusalemu rero uzajya kumva wumve umuntu arakubwira ati, uriya muntu agira itegeko nk'irya Medi n'Abaperesi. Bari bafite amategeko agoye, akaze kandi akandamiza. Abamedi n'Abaperesi bayobora igihugu cya Isirayeli, Abayisirayeli bagenda bahura n'uwo muruho ukaze.
ariko banasenga imana bati tuzaruhuka ryari abamedi n'abaperesi. Imana rero ikababwira ko ifite uko izabigenza, nkuko nawe ujya usenga imana ikakubwira ko hari uburyo izakuruhura. Nyuma muri 331 abamedi n'abaperesi bavuyeho, kuko ntabwo abantu bagomba kuyobora uko byagenda kose, ubwami busimburwa n'ubundi. Haza uwo bita Alexandre we yaje afite imyaka 24, yari umusore muto cyane. Araza nawe akora uko ashoboye kose, kuko yari amaze kubona uwo mwanya wo kubakandamiza no kubayobora, nawe arabayobora. Ntabwo yari we wenyine, yari afatanije n'abagabo batatu, hari uwo bitaga Socrate, uwo bitaga Plato, n'uwo bitaga Aristote. Abo nabo mu gihe cyabo bakora igihe uko bashaka, bayobora abantu uko bashaka, bakandamiza uko bashaka. Isirayeli iragenda, mbese baterwa n'umuruho kandi badafite uburyo bwo kuwikuramo. Nyuma yabwo nabwo ntabwo bagomeje kuyobora, baragiye. Haza abandi muri 227, Misiri na Siriya nabo bayobora. Isirayeli nayo barayikandamiza uko bashatse. Igihe nacyo kiragera bavaho. Mu mwaka w'167, uko nababwiye ko babaraga basubira hasi, niho haje uwo bitaga Antiochus w'Umugiriki. Antiochus w'Umugiriki rero we yakoze agashya kandi katari na keza. Yakoze ikintu kibi cyababaje imitima y'abantu bakundaga Imana. Yaraje arababwira ati giye ngiye kubayobora kandi mbayobora uko nshaka mu mbaraga zanjye mfite, kandi ndashaka ko ibintu bijyanye n'ubukirisitu muri mwebwe mu bwonko bwanyu, n'ibintu bijyanye no kuvuga ngo murubahiriza imihango y'idini, ngo abantu barasenga gutya, ngo bigende gutya, ibyo nabyo simbikeneye. Ahubwo icyo ngiye gukora kurusha ibindi, ngiye kubasuzugura mbyereke umuto n'umukuru. Burya hari igihe Imana iha umuntu umwanya akawicaramo nkaho yagakoze ibikwiriye, ahubwo wakumva ko ari imbaraga ze, bigatuma atandukira agakabya. Bityo bigatuma rero cya gihe Imana yaguhaye ishobora no kwicuza impamvu yakiguhaye, ariko kuko nyine itanga ntiyambure n'umuntu, ikakureka ukazavaho akajyaho abandi. Uyu Antiochus rero n'abakiri batoya mukomeza gutega amatwi ijambo ry'Imana, muba mugomba no kumenya amateka, muzamenye uyu muntu yabaye umugabo mubi cyane muri ubu bwoko bw'Imana, kuko we yashakaga kugira ngo agaragaze ko n'Imana itabaho kandi nta n'imbaraga ifite. Niwe yababwiye ati ntimurebe ukuntu muzana ibintu byo kuvuga ngo abantu ngo bitware neza ngo mu rusengero ngo nibagire bate. Yaragiye azana itungo bakunda kwita ingurube, aribagira ku ruhimbi, abantu bateranye. Icyo gihe abanyetorero bari bazi ubwere bw'itorero, bakundaga itorero, bakundaga umurimo w'Imana, babitaga abahesidimu, bakundaga iby'Imana cyane, kandi nta mugabo bari barabonye ibyiza by'Imana. Urwo rusengero bamwe bari bararusezeraniyemo, Imana ihabahera amasezerano, abandi bahuzuriye umwuka wera, abandi bumvise ijambo ry'Imana, abandi bahumviye ihumure. Hari abantu benshi baruhukiye mu nzu y'Imana. Niyo mpamvu mujya kubona mukabona umuntu uko byagenda kose ntazi nuko inzu y'Imana, ahubwo ahora yifuza bitewe n'ibyiza yahuriyemo nabyo, bitewe nuko yasenze Imana akayiboneramo. Kandi natwe twahaboneye amasezerano, tuhabonera ibyiza byinshi. Umva, turahambarira tutambaraga, bamwe turaharira, abandi bataryaga, abandi bayobona icyerekezo batakigiraga kubera ko babaye mu nzu y'Imana. Aba rero bari bazi ibyiza byo mu nzu y'Imana, byabateye umubabaro, ariko umubabaro bagize nta kindi bawukoresheje, byabateye gusenga. Haleluya! Iyo ibibazo byaje ukabona hari ibintu bihindutse, nta kindi cyo gukora uretse gusenga. Barasenze, bamaze gusenga rero igihe kiragera, kuko nta ruba ntirushire, Imana ibona ko uwo muruho nawe utahoraho. Antiochus aza kuvaho, niwe wasimbuwe n'uwo bitaga Matatiyasi. Matatiyasi nawe arayobora mu mwaka w'142 niho byari bigeze. Hanyuma mu mwaka wa 63 niho haje umugabo bita Herode. Munyihanganire ntabwo naje kubabwira amateka cyane, ahubwo nagira ngo mpere hasi tuze kuganira ijambo, ariko mwumva aho Yesu aje hariho. Aje mu mitima imeze ite? Ije mu bantu bameze gute? Hari igihe abantu bakoronezwa, hari igihe abantu bahura n'umuruho, hari igihe abantu baba mu buzima batihamagariye, ariko bakageraho bakabuhaga, ariko ntibabone imbaraga zibubakuramo, ariko basenga Imana, igihe kikazagera. Ndifuza ko buri muntu wese umuntu hafite asenze Imana yagerageza kumuruhura, kandi Imana yabikora. Imana ishimwe cyane. Matatiyasi rero ku ngoma ye niho yaje nawe mu 142, ariko asimburwa na Herode. Herode rero twavuga ko yaje mu gihe
cy'Imana yari yarateguye kugira ngo Yesu Kristo azavuke. Yesu Kristo rero yavutse ku ngoma ya Herode, asanga abo bantu bameze gutyo. Abo bantu rero iyo bavuga ngo hari umucunguzi uzavuka, bumvaga ari umuntu uzaza akabakiza izo ngoma zose, agakuraho agasuzuguro ka Antiyocusi, ak'Abamedi n'Abaperesi, akabomora ibikomere, bakima ingoma ako kanya. Aho rero niho bashakaga ko Yesu yenda bumvaga akazaza agakora ibyo. Hanyuma rero ijambo ry'Imana twasomye ntabwo njya kure yaryo, ryavuze ku banyabwenge bari baje kuramya Yesu. Abo banyabwenge ni bandi? Uwa mbere no bitaga Gaspari, undi bamwitaga Melchior, undi bamwitaga Baritazari. Bari abahanga mu by'inyenyeri. Iyo bivuga ngo abantu bari abahanga, babaga ari abahanga. Barebaga inyenyeri bakamenya aho igiye n'aho iva, mbese bagashaka kumenya byose. Bari abahanga. Imana rero nayo ikaba niwe muhanga waremye abantu, kandi ikaba ari nawe muhanga iri hejuru ya byose. Nta muntu ugira ubwenge buri hejuru y'Imana. Utu tuntu dukeya ujya ubona ngo ni umunyabwenge, ni utuntu Imana iba yamwihereyeho duke cyane. Ubundi ubwenge ni ubw'Imana. Turashimira Imana. Imana ishimwe cyane. Ahangaha rero aba banyabwenge bajya kuramya Yesu rero, bafata inzira baragenda. Munkurikire cyane icyo nshaka kubabwira. Aba banyabwenge nubwo bari abanyabwenge, ariko ntushobora kugira ubwenge bushobora ubwenge bwo wagira ubwo ari bwo bwose utegereye Imana ngo uyiyoboze inzira, ngo uyisenge. Herode ari ugiranwa na Satani ashobora kukuvutsa amahirwe, kandi mu gihe gitoya na bwa bwenge bitaga ubwenge bugahinduka ubusa. Abo banyabwenge rero bafashe inzira bajya kuramya Yesu. Herode nawe ngo aba yababonye, arababwira tumva rero nimwigire hino mbabazi, niko mwaba muzi uwo muntu aho yavukiye? Bati turagiye tugiye kumureba. Niho mugiye? Ati niho tugiye. Rira arabazimana. Herode rero ntacyo abuze, kubyisa arabifite, ngo arangije ngo arababwira tumva rero ndabona ko mugiye kumureba koko, kandi mugomba kumushyira amaturo. Nanjye ndabaha amaturo, nimurangiza mugende mu muture, muturebere uwo mwana wavutse. Ati nta kibazo rwose. Ariko abaha kondisiyo, arababwira ngo nimumara kumuramya mumubonye, nanjye muzagaruke mumbwira hariho, nanjye nzajyeyo. Ntabwo zari impuhwe rero yari afitiye Yesu, ahubwo kwari ukugira ngo amenye amakuru nyamukuru, azajye kureba uwo Yesu abe yamwica, kuko yari afite ubwoba ko ari uzamusimbura. Ariko nta cyabasha kurogoya umugambi w'Imana, ntibishoboka, kuko uyu mushinga Imana yari yawize neza. Ntabwo Herode ari we wari kurogoya uyu mushinga ngo bizakunde. Aba banyabwenge rero twasomye bagiye babona inyenyeri. Biratuhigisha iki mu gihe nk'iki? Birashaka kutubwira iki? Bayobowe n'inyenyeri, ari wo Mwuka Wera. Imana ishimwe cyane. Irabayobora, ariko bakatiye kwa Herode ntibongeye kubona inyenyeri. Ariya magambo muzayasome namwe muzumva uko bivuga. Bakigera kwa Herode bashinze y'ibirenge, inyenyeri nayo yahise yigendera, kuko umwijima ntukorana n'umucyo. Ntibishoboka. Kimwe kiba kiri ukwacyo, ikindi kiri ukwacyo. Bageze kwa Herode ntibongeye kubona inyenyeri, kandi nyaboneka Uwiteka niwe wabayoboye. Arabwira ati mugende munyura aha ngaha mujyeyo. Bakora ikosa ryo kujya kwa Herode. Bageze kwa Herode ashaka kubahindura ibitekerezo, arabwira ati muzagende, nimugera ariko muzagaruke. Reka mbabwire bene data, ababyeyi, abagabo, urubyiruko, nshuti mwese mukunda Imana, muri iyi minsi birasaba kwitonda, kuko abantu benshi bisubiye kwa Herode. Batangiye urugendo, kandi koko Imana barayibonye, barayizi, ibyiza byayo barabizi, ntawe itakamiye, nawe izagukamira. Ntugire icyo mupfa rwose, ni Imana nziza. Ariko ikibazo gihari, abantu bibereye kwa Herode kandi bakibeshya ko bashyiri mu nzira, kandi barageze kwa Herode. Ariko ndabwira abantu ngo nimwibuke ibyiza Imana yaba yarabagiriye, mwibuke isezerano, mwibuke ibihe byiza mwaba mwaragize, ari byo mwaboneye mu rusengero, ari mu miryango yanyu, ari mu ntambara mwagize ikabarwanirira, ari mu bibazo mwagize ikabikemura. Niba mwarasogongeye mukamenya ko Yesu agira neza, mukwiriye kumwegera mukava kwa Herode. Kuko ibintu bibabaje Imana nuko abantu batangiye kuyivangavangira bikahinduka uruvange, kandi bibereye kwa Herode. Aba banyabwenge bari bazi ubwenge, ariko bageze kwa Herode ashaka kubakuramo icyerekezo cyaho bari bagiye, ngo narangiza abayobye. Barangije bahageze, amaze kubabwira ibyo, ngo bashingura ikirenge bahavuye,
bagiye iyo bari bagiye. Ariko ikintu kinejeje kurusha ibindi, Imana yacu ni urukundo, Imana yacu igira neza. Ngo bashinguye ikirenge bavuye kwa Herode, Imana ishimwe cyane, ngo barongera babona inyenyeri. Mu gihe bari kwa Herode ntibabonaga inyenyeri, ariko bahavuye barongera babona inyenyeri, irongera irabayobora. Dore icyo bivuze rero, hahandi wabanaga n'Imana neza, ukagira ibihe byiza, waryama ukerekwa, yagusura mu buryo butandukanye, yaba inshuti yawe, hahandi mwajyaga muhurira, warahavuye wigira mu bindi. Cyakora kuko ufite ibisa n'ibyo wahoranye, abantu ntibabizi, ariko umutima wawe uraguhamiriza aho uherereye. Niba uri kwa Herode, inshuti yanjye, Herode nta cyiza afite kindi uretse kugushyiraho uburyarya n'amayeri, ukazashiduka wagwije iby'isi, umubiri ukawunezeza, ariko ubugingo bukahagwa. Icyo nkwingingira rero ni ukuva kwa Herode inzira z'ikigendwa, kuko nubwo wahagiye, umwuka w'Imana aracyagutegereje. Ntabwo yagiye kure, ntiyivumbuye. Imana si umugome, ni umubyeyi, iri hafi yawe. Umutima wawe wiba kahebwe kubera ko uzi ko wakoze ibirenze ngo wumve ko Imana yakwanze. Oya, Mwuka Wera aracyagutegereje kuvana ikirenge aho wakijyanye, akakwakira neza kandi akagusanganira. Nibwo butumwa nakuzaniye ngo uve kwa Herode, kuko ibihe bibaye bibi, kandi uko iminsi igenda irushaho kwiyongera, ni nako umunsi w'imperuka udusatira, kandi umuntu wese azabazwa ibye, naho ibindi byose birashira. Aba banyabwenge bamaze kuva kwa Herode, bashinguye ikirenge, ngo barongera babona inyenyeri. Imana ishimwe. Ni nka rya jambo rivuga ngo nutera intambwe imwe, Imana iratera 99 izi gusanganira. Imana nayo ibonye bavuye kwa Herode, iravuga iti bana banjye ubwenge n'igihe wabahaye, none muvuye kwa Herode, ngiye kubayobora rero mbagezeho mugomba kugera. Ntabwo muzayoba inzira kubera ko mwinangiye imitima mukaguma kwa Herode, ariko igihe cyose uzatsinda uburiganya bwa Satani, Imana izakuyobora kandi izagufata ukuboko, izakugezayo. Ntabwo uzagwa mu nzira, siyo ntego y'Imana, ahubwo Imana ifite umugambi wuko utera intambwe, nayo igatera 99 ikakugeza mu cyerekezo. Nyabuneka dore uhabiye mu bintu bibi, garuka vuba, Uwiteka akuyobora inzira. Igihe si iki cyo guta, igihe si iki cyo kugwa, igihe si iki cyo kujya mu manyanga yo kwa Herode, kandi hari amanyanga menshi Imana. Kwa Herode ni mu byaha, mva kwa Herode hari byinshi byashuka ubwenge bwawe, ariko reka nkubwire, Imana iragutegereje. Aba banyabwenge rero bamaze kugenda, ngo baragenda bagerayo, ngo babona Yesu aho yavukiye, baterura umwana, bamutura amaturo, baranezerwa. Imana nayo iranezerwa, kuko wari umugambi wuko abanyabwenge bajya kumuramya. Dore ikintu gikomeye rero kandi cyiza shaka ko wumva, nshuti yanjye, ngo bamaze kugerayo, bya bindi byose Herode yababwiye, bya bindi byose yababwiye, yabashyize mu mitwe by'uko bari busubireyo, ngo bagezeyo umwuka w'Imana arabasura, ngo baburizwa n'umwami Imana mu nzozi gusubira kwa Herode. Mwuka w'Imana w'ukuri, Mwuka w'Imana w'ukuri ahora asura abantu, abereka ko kubana na Satani ari bibi, ahubwo abakundisha ibyiza by'igihugu kizaragwa abera. Ngiyo ntego y'Uwiteka ku bantu. Naho ubundi aguhaye inzu ni byiza, aguhaye amafaranga ni byiza, akujyanye muri Amerika ni sawa, ariko niba nta nzozi uri kurota z'ibyiza by'igihugu kizaragwa abera, isuzume neza. Herode ataba yaragutuburiye ukaba uri kumva iby'amarangamutima yawe, kandi wari ukwiriye kumva ibyiza by'igihugu kizaragwa abera, kuko dufite gakondo, dufite aho tuvuye, dufite n'aho tujya. Niyo ntego y'ubutumwa bwiza, nicyo cyazanye Yesu. Ngo barangije icyo nkundira Imana, Yesu ndagukunda, Mwami ndagukunda, kuko intege nke zacu n'ubwenge buke bwacu ujya udusura ukabihindura kugira ngo umugambi wawe usohore. Aba bantu Herode yari yamaze kubarangiza ku bw'ubwenge bwe, yabashyizemo politike yuko bari bugaruke bakazana amakuru, ariko Mwuka Wera uzaguhakana nituri kumwe. Abari i Burayi n'ahahe hose ntimuzahakane Mwuka Wera. Tutamufite twagwa mu cyobo, tutamufite twariganywa, tutamufite ntaho twagera, ariko kuko turi kumwe n'uwo Mwuka Wera tuzagerayo. Imana ishimwe. Mwuka Wera ngarabasura, Imana ishimwe, ngabasura mu nzozi. Imana irababwira iti bana banjye nijya bahaye ubwenge, kandi dore mwageze hano, ariko kuko mwahuye na Herode ibitekerezo bye ntimubihe agaciro. Reka mbabwire, tukiri hano igihe tugezemo
hariho ubwenge bwinshi n'amanyanga menshi ava kwa Herode, ku buryo ushobora no gushiduka bakwibagije yuko Imana ikora cyangwa ivuga cyangwa se hari n'ijuru rizabaho. Ibyo byose bakabigushushanyiriza bitewe n'ubuyobe bifitiye, bitewe n'ibyo bemera, bakagushushanyiriza yuko nta n'ijuru rizabaho, bakagushushanyiriza yuko n'iyo Mana itariho. Ariko dore icyiza kirusha ibindi, igihe cyose uzaba ubanye n'Imana neza, Mwuka Wera niwe uzakwisurira, kandi Mwuka Wera iyo yagusuye aguha amatangazo meza ukayagenderamo. Ubu nta bwoba dufite, kuko uwo Mwuka iyo mubanye neza arakuyobora. Herode uyoboye hafi isi yose yababwiye ijambo, ariko amaze kubabwira ijambo bamaze guterura umwami uruta Herode. Noneho umwami uruta Herode nawe abahitangaza, abahaye itangazo arababwira ati dore Herode yabashutse, ntimusubireyo ahubwo mwinyuriraho. Imana nitakwereka aho uri bunyure wibwira ko ari representative wawe uzahakwereka? Imana nitakwereka aho uri bunyure wibwira ko perezida wa korali uzakwereka inzira? Dore icyiza nuko musenga Imana mukabana n'Imana ikabereka inzira munyuramo, kuko nimureba nabi muzayoba. Ariko ntabwo ndi hano ngo ngushishikarize ko ugiye kuyoba, ahubwo ndi hano kugira ngo ngushishikarize ko ukwiriye kubana n'Umwuka Wera neza, akakuyobora inzira ugomba kunyuramo. Kandi iyo Umwuka yakuyoboye ubana n'abantu bose amahoro. Imana ishimwe cyane. Rero numvaga ubutumwa aribwo nshaka kubagezaho, kandi Imana ishimwe ko bubagezeho. Umunyabwenge yumva byinshi cyangwa se bike, ariko akagenda akuramo ibimureba, akamenya aho yarasiwe, yarangiza agafata umwanzuro. Dushimiye Imana iduhaye iri jambo, dushimiye Imana ibanye natwe muri iri jambo, dushimiye Imana idutungiye agatoki ko dushobora kuba turi kwa Herode. Nawe urabizi ibyo umazemo iminsi, urabizi Mwuka Wera nta kigusura ngo akubone, kandi nawe ubwawe ugiye gusenga iyo urizamuye ntirigera aho ryageraga, ndetse n'inzozi warotaga ntukizirota. Si ngombwa yuko uvuga aho wagiye ugwa, kuko aho abantu bagwa ni harehare, ni henshi cyane, kuko isi iragushaka, umubiri uragushaka, Satani aratega imitego. Ariko icyiza kurusha ibindi, iyo ugize amahirwe yo kumva ijambo rikuvana aho ngaho uri, ushobora gufata icyemezo, hanyuma Mwuka Wera akongera akabana nawe. Mu minsi maze, mu myaka maze nubwo atari myinshi, ariko nta kintu cyegeze kindyohera nko kuzura Umwuka we. Nta kintu cyandyoheye nko kuyoborwa n'Uwiteka, kuko Uwiteka yakuyoboye akwereka inzira, kandi iyo nzira nubwo wayinyuramo utishimye, nyuma gatoya ubona ibyiza Imana yaguteguriye. Twajyaga tujya gusenga mu butayu, ugasenga uti Imana, ko mbona byanze nabuze amafaranga, ko mbona byanze nabuze ibyo kurya, ukagenda ugiye gushaka ibyo. Mwuka nawe ati humura mwana wanjye, nguhaye imbaraga, nguhaye ijambo, yavugana nawe ibyo by'ubugingo, ugataha ukomeye kandi wuzuye Umwuka Wera. Nyabuneka nimushaka Imana kurusha ibindi, nimwuzure Umwuka Wera abayobore. Mwuka Wera ababuriza, abasanga mu nzozi, arababwira ati mva ntimunyureyo, mwinyurire hano. Ba banyabwenge banyura iyindi nzira baritahira. Nicyo nari ngamije kubabwira, ngo Herode ntabariganye, kuko afite byinshi ariganisha abantu ariko bidafite umumaro. Ariko niba warasogonge ukamenya ko Yesu agira neza, niko muri Petero havuga, numwegere. Kuko igihe kimwe ngo begeze basanga nuriya mugabo bitaga Yesuwa, ngo baramubwira bati Yesuwa, turabona urugendo ari hatari. Arababwira tumva, nubwo mwebwe mwagenda, ariko jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Haleluya, tuzakorera Uwiteka. Imana ntacyo twayiburanye. Jehova Jire yararirimbye avuga ngo niba nkugireho umugisha, hari ijambo nshaka kukubwira. Kugira ifeza n'izahabu ni byiza, kubaho neza ni byiza, ariko hari icyo gusaba. Muri kwa Herode ugereranywa na Satani no mu byaha, va kwa Herode nta cyiza gihari. Aragushimisha none, aguha uduhenda bwenge, ariko ejo hazaza zakwitanuka, uzashiduka usanga warahemukiye uwagukamiye. Kandi Imana yaradukamiye, yaradukamiye. Abakuru n'abati Imana yaradukamiye. Aya masura dufite ubu, kuba turiho duhumeka tuvuga tumeze dutya, ni ukubera iyo Mana. Muri wese afite ubuhamya yatanga bw'ibyiza yabonye ku Mana. Iyi Mana rero mwiyivaho, twendereye paka binguni. Ntabwo byoroshye, birakomeye, ariko udushoboza arahari, Mwuka Wera arahari. Imana ibaha umugisha. Ndashoje, tugiye gusengana Imana. Birashoboka ko uri kwa Herode,
nawe warahisanze cyangwa se wahahisemo bitewe n'uko ubona ko ari byo byakorohera. Ariko ndagira ngo aka kanya utekereze uburyo wajyaga usenga ukabana n'Imana, uburyo Imana yajyaga igusura, uburyo ibyo wakoraga byose wayibazaga, uburyo wajyaga nawe ubwawe ugenda ukumva urakomeye, ufite imbaraga, ukumva ufite uburinzi, ubu ufite ubwoba cyane. N'umuserebanya ushobora kwikubita hasi uti barandangije. Ushobora no kugira gutyo ukavuga uti noneho ndabona mpfuye birangiye kubera ubwo bwoba. Ariko mbere hari uko wabaga wahawe imbaraga, kandi uburyo bwo kuzihabwa buracyahari, kuko Imana iracyari yayindi ntigihinduka. Uko yari iri kera na n'ubu ni kwiri, ntisaza ntinahinduka, iracyari yayindi, iracyari Imana. Ndifuza rero yuko witekerezaho ubwawe ugafata umwanzuro, nanjye ngiye gusenga Imana, kandi ufata umwanzuro wo kuva kwa Herode, wongere ubane n'Imana, kandi nkwifurije kubana n'Imana neza ukagirana nayo ibihe byiza. Tugiye gusengana Imana rero. Murakoze cyane kuntega amatwi no kunkurikira. Imana ibahe umugisha. Mana, ndagushimiye, ngushimiye ijambo ryawe wanditse, kandi wabikoze kugira ngo igihe nk'iki abazaryumva rizabagirira umumaro. Abantu bari kwa Herode kandi barahisanze bitewe n'inyungu z'ako kanya, bitewe n'uko babona baba babayeho. Ariko ndasenze ngo Imana ifite ubushobozi bwinshi ibamvanire kwa Herode. Uwemeye wese akaba yumvise iri jambo, akaba afashe icyemezo cy'uko yakwiyinira akabonaho mwatandukaniye, agafata umwanzuro wo kugaruka, umumpera imbabazi kandi nyinshi. Nurangiza umumpera imbaraga kandi umuhe nihishurirwa, kugira ngo abashe kuvangura niba avuganye nawe cyangwa avuganye na Herode, kuko Herode yarakwiganye azana ibisa n'ibyawe ariko atari byo. Ariko ndasenze ngo bahiyerekwa rizima, batandukanye ibyo kwa Herode n'ibyo kuwiteka. Nibarangiza bave mu buriganya kandi bamenya aho isi igeze, babashe kuyibamo birinda ibyaha kandi babanye nawe, kuko utubwira kuzaza kandi utazatinda, kandi ibimenyetso bigaragaza kuzaza turabibona. Turakurindiriye Mwana, kandi uzaza. Haleluya! Abizera bazajya kuba ngo ni mu ijuru, ni hahandi watwubakiye amazu. Hari amazu watwubakiye, kandi hari ubuturo tuzabamo, tukazanezerwa igihe kirekire. Dutsindire Satani, dutsindire umubi. Urakoze kumvise gusenga Mwami, kandi uzaha imbaraga buri wese uzakurikiranira ijambo. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze, Imana ihoraho. Amen.